urakubonye ukora iki eh amasamba byagenze reka mubaze mwaza mute Niko Muga birakize None kimenye cyo ngiye Umva ngo baze Biro nashize Yaba we Alekum dasabye mukora nabana barambonye Yego Nimandari bwa Nimandari bwa Nimandari bwa muga ngo we Tuhure Niko Uri kubabara he uri kubabara he Nda kubabara mu nda Rekambasuze abakunzi ne 1K Beauty aho muherereye hose yaba ari mu gihugu mu Rwanda se no hanze yacyo dukomeza kubashimira uburyo mukomeza gukurikira ibiganiro ndetse n'amakuru atandukanye tugenda tubagezaho nkuko bisanzwe rero musanzwe mubimenyere ko ari wa musore wanyu Crizo the Lion uyu munsi rero tukaba turi ahantu I Kigali ahantu kabisa ngira ngo muri kubona abaturage ni benshi cyane baduhaye amakuru rero baduha amakuru avuga yuko hari umugore waciye inyuma umugabo we akaba yaterereje indwara runaka babitubwira tavuga ati birakomeye cyane reka tugera tumurebe tumubaze se byagenze gute byatangiye gute kugira ngo tubahe idonido uko bimeze ne uko bimeze abaturage se bari kubivuga hiki twagiye ni kakazi tutagomba kunanirwa uko byagenda kose ewa ni ndi gore ariko rero ni hatari iri gore Iri gore sinzi nimba itagitwara abantu runaka. Iri gore bazayiteho. Ngira ngo abaturage mwababonye bari bari mu muhanda byari bikaze cyane. Eh? Shaka kazi rero karakaze cyane. Eh? Ngira ngo naha ngaha turi kumanuka. Ureka jyamo bibona abaturage bamwe bari kugenda bakora amasuku mu ngo zabo ya katugereyo turebe kuntu akazi kameze ibi bintu nibyo cyangwa sibyo ibi bintu nibyo reka baraturangiye twenda kugerayo gira ngo murabonaho ahanitse imyenda turarenga iyi myenda bari kuri turani wacu ari kubafata ngira ngo muri kubabona hariya hepfo niho tugiye kujya batubwiye yuko umugabo umugore yasambanye yamara gusambana indwara zikamufata so aka kazi rero ntago kagomba kuducika ko byanjye nda kose tukabigeza ku banyarwanda ya kabaye ye angira hangaha ndabona aka kazi ewana no guca ewana ahantu hatoroshye nyago muri kubibona izi ni insina reka tuze tubagwe gitumo mu buryo bukomeye cyane abadukurikiranye rero bimaze kuba isa 12 n'iminota 26 dugitegereje wa mugore wafashwe n'indwara umugabo we Gasongo yadutabaje so biracyakomerera hangaha abaturagengera ngo bari hano bashungereye ngiye muri kumbonaho nicariye munsi na nicariye mu gitoki no
cyano yacu yagiye gukorera mu nsina so turacyategereje rero kugira ngo turebe ukuntu bimeze twavuze yuko tutavanga hatutabonye ikibazo ukuntu kimeze ese uyu mugore byagenze gute kugira ngo abashe kurwara iyi ndwara angira ngo muri kutureba ko bimeze ahangaha birakomeye cyane rero so reka dutegereze turaje niba twemera ko tuganira nabo turabahinga inkuru ariko ntago tuvanga tutabashe kuganira nabo ngira ngo ndikumva gasongo aduhamagaye ewan gasongo meza bite byagenze gute gasongo muzemabereke ni muzemabereke abereke ndiri ku murongo uhagaze gato ninde gasongo ni iki kibazo arahari n'umugore wanje barongora hariya bamwe mu baturanyi batubwiye ko itwa gasongo barahari na bose nabahamagaye bari kureba bose bari kureba umvishe eh ne bariya muze mabereke nahamagaye na muganga oya gasongo ni nduri ku murongo njewe arahari hariya mu nzu nahamagaye nagiye kwa muganga barambira ati amumuti muganga wase hashika Faisal muganga wa n'umuganga w'umuvuzi amumuti arambira ati uzabafata basambana yego ni muganga kurangiye eh niwe wamaye umuti none abantu nabafashe umvishe nabafashe ngabariya ni muze mbabereke nahamagaye na muganga alo muga ugeze he nihe twereka ugeze twereka gasongo twereke kunuza kuri pepeji muze mbabereke nguyu hano Nese kwambaye gusa. I'm going to go to the house. Wabusanzwe babimbye uko madame waguca inyuma eh ansi nyuma njewe babimbira simbyemere nza kushaka ukuntu navugane nje mbifatire njya kwa muganga byose tubonye nkitangaza makuru kuko ari benshi barimo kubireba icyo wifuza kakanya niki icyo nifuza njewe kurikiraho niki icyo nifuza ibi biragaragara nko guhohotera icyo nifuza njewe nuko muganga na muganga agiye kungeraho akamuvura abona meze nabi umvishe ngiye handitsemo muganga uwo muganga avura iki muganga avura ibi ngibi byose avura indwara nk'izi ngizi nyine ni umuganga akora akazi kose se uyu mugore wawe ko tumubona meze gutya urabona byatewe n'iki ni muganga wamaye umuti ngo muhe nasambana nzamufata uwo muganga wagwaye umuti n'ugiye kumuvura uwo muganga uza kuwagwaye umuti n'ugiye kuza Nugiye kuzanda namuhamagaye. Uramuhamagaye? Eh. Ariko rero ntago ari byiza. Oya none se kwa yaranshinye nyuma aransengereje nari kubigenza gute? Bakabimbwira simbyumve. Nkabishira nkabigereka abayobozi. Ibiki n'ibiki bakangira umusazi. Ariko yasambanaga none na mugabo gusase? Uyu mugabo ni wakaguca. Uyu niwe mfashe. Uyu niwe mfashe. Hari n'aba. Ubwo hari n'abandi. Uyu niwe mfashe. Ikibazo cy'aba bantu ngo bafatanye n'ibiki? Gose. Ndabona nkubye kuri cyuti yanje arankubye ngo yahageze buri munsi wasanga hageze muganga byashoboka wasanga ambiye ko asandwa zihano nibyo none madame wawe usanze bari ku murongora ntanze bari ku murongora bonye naburaburira bwatose cyane simwirebe se mwebwe nimuhageze nimubonye
Nibonye muga warakoze muganga muganga buretse gato yaba wicariye sirakubwiye singabantu bafashe warakoze warakoze we muga muganga mwiriwe mwiriwe neza watangira yibwira abadukurikiye eh nitwa muganga rugwe kaba ndo muvuzi gakondo muvuzi gakondo yego yego yo watanzu uyu muti ninge watanzu uyu muti kugira ngo umuvandimwe ranyegera yambwira ikibazo afite mwemera kumufasha kandi koko namwe murabona ko namufashije yabafashe Muti namuhaye rero ni umuti dukura mu ishyamba rya Kaributusi sinakubwira Kaributusi ni aho kwa Kaributusi ubundi abakurambere nibo babazi neza imvugo y'abakurambere iyo mvuze ishyamba rya Kaributusi ni ahantu abakurambere bagiye ndi hano ndi hano imiti uburetse gato kugira ngo aho basigiye ngabyangombwa byo kuvura bajye bajyayo bakuremo umuti haba hari umuti ukiza hakaba n'umuti ushobora gutuma abantu bafata none kuri ibi byose bibaye urabona yuko yego niba umugabo yarakubwiye yuko umudamu wa muci inyuma barafashwe ariko uko biri kose urumva yuko uyu nguyu ari umugore wubatse kandi ngo bafitanye abana babiri yego bashimiye ndagushimiye muganga uyu muntu ahagaze kubera ko umugabo ari wansabye umuti nemera n'ubundi ndabavura baguciye mu ijambo uretse gato Valence ninde Valence ni nje Valence icyo wifuza gabe cyo ni uretse gato icyo wifuza gabe umugore wawe yafashwe yego urabona ko ari sinzi niba kuri kamera babishyira wa abantu benshi bibaye byiza n'abantu bose barareba n'abantu bose barareba icyo wifuza ni iki ngewe cyo nifuza nuko yari yaransembe yarananiye yaranze kunyemera birangira mwifatiye nagiye kwa muganga kwa umuti rugatuma mufata wumvishe icyo nifuza nuko muganga yamuvura agakira nkahita njya kwa kagatanya Gasongo ururugo turimo nurwanje uciye nyuma mu rugo rwa kabisa cyane nifuza nuko abantu barabibona umvise abantu nuko muganga wamukwanje gute bigaragara yuko umudamu wawe hari ibyo utamukoreraga cyangwa se ibyishimo bijyanye no mu rugo nigeraga bimbwira gusa nabaga nzi ko nkora akazi nk'uko bisanzwe bumvishe ariko ni ukuvuga ngo Jarangi mufashe akenshi ngiye abadamu baci inyuma bagabo babo akenshi abagabo barataye ngo cyangwa se ugasanga muganga ibyo ni bikiri kubateraho muganga ibyo ni bikiri wateraho uyu muti bitwa ngo iki uyu muti bita umufaragiro wa rutunze niko bawita ushobora kubavura bagakira rero uko ngiye na ngumushiraho niko ibyo namuhaye bigenda bimuvamo ubimaze n'igihe kingana iki bingibi kuva mfite imyaka kuko nabirazwe na sogokuru mfite imyaka 16 urumva ko maze igihe kuko urabona nanjye ndimo gukura nabirazwe na sogokuru okay reka bavure ari ukanze bavure turi ko yenda bakira muga warakoze we warakoze wari warambiye kutazanje nyuma none uciye inyuma ngo ufashe buri munsi kugeza ubwo haguruka tujye kwa kagatanya wumvishe turajya ku murenge baduhe gatanya abantu bose barabibonye uyu ni umugabo wanjye ni Valence ndahari
ndashaka Valence. Oya umva tugiye kwa hagatanya abantu bose barahari umvishe abantu bose barahari babibonye umvishe babibonye navuga unci nyuma ukapinga umvishe ndashaka Valence ndahari ndahari turajya kwa hagatanya tujya kwa hagatanya urabyemera. Uzanyereka n'abandi bafite ibibazo nk'ibyo n'abo itangamazamakuru ryo ryahageze ubwo byari byose ubwo babonye ibyo nkora ko bifite none akamanga ego wenda yajyana umudamu we kandi turagushimira icara hasi iki ni igice ufite ese mu ndwara uvura n'ise ibibazo murambaza nkabisubiza ngasubira warumbaje indwara mvura natangiye nkubwira ko imiti tugira niyo twarazwe n'abakurambere tuvura indwara zose zisa nizananiranye hari izo bamwe bazi nizo mutazi kwanza we bagushira no hasutaza no kuncika mana utaza kuncika wowe ntabwo birangirira hano utaza kuncika ntabwo birangirira hano Nago birangira aha. Kandi ufite ikibazo mu mutwe. Jana umudamu yemo. Dacyamutse ariko yanyihishemo kera. Yanyihishemo kera. Uyihangana umujyane mu nzu. Umuganga twibwirire. Mu ndwara uvura ni izingizi zonyine zo gucara inyuma cyangwa sari mu zindi ndwara. Harimo indwara nababwiye ko mvura indwara nyinshi. Izo muzi nizo mutazi zananiranye. Cyane cyane buriya n'abanyamahanga bakunda kumpamagara. Nkabavura rimwe na rimwe dukoresha ikoranabuhanga nkababwira imiti ibafasha nkababwira uko babigenza ugasanga barakize bakazagaruka baje kudushimira izo mu Rwanda rero nazo zo murumva birumvikana iyo twambutse tukavura abo hanze ntago twareka kuvura abo hanze bavura bifashishije iki dukunda gukoresha itumanaho kuko uwo barampamagara itumanaho rijyanye n'iki dushobora gukoresha email cyangwa telefone ariko cyane cyane dukoresha telefone barampamagara kuko nk'ubu iyo umwe yakize abwira undi ko hari umuganga wamuvuye akampamagara akambwira uko yumva ameze cyangwa akambwira ikibazo afite ubwo nkamubwira ibyo akora ariko yamara kubikora yabona bigiye neza ubwo nibwo nawe agerageza agashaka nabandi bafite ibibazo nk'ibyo kagenda mbikemura niko bimeze muganga ako tumenyera yuko abantu benshi yenda bakora ubu buvuzi bita abapfumu cyangwa se abarozi mwebwe ntago mwaba muri bo we ntabwo ariko bimeze ntabwo turabarozi ahubwo turabaganga nk'abandi bose bitanira hehe ko bavuga ko abantu bakora ibintu nk'ibi ngibi byo kuvura cyangwa se urana ko uriya muntu yari yabaye nabi
munda ha muryaga yarari kuboroga bitangira hehe kuvuga ngo uri umuganga cyangwa se uri umupfumu no kuvuga ngo kwitwa umuganga no kwitwa umupfumu biratandukanye ubundi umupfumu no numuntu ukora ibyo atazi naye wabuze ariko iyo bavuze umuganga numuganga uvura ibikorwa bye bikagaragara haba baganga ba kizungu hakaba n'abaganga bagakunda twerewe ntago iki ni igiki wifashishije urabona yuko cyari kibazo gikomeye cyabangaba kuba yaciye umugabo w'inyuma ariko none urabona ko birangiye bikemutse ariko ndabona kimeze nk'ihembe ibi ni ibiki warufite bya biri miramita ntago ari by'abapfumu oyibi ntago ari by'abapfumu eri nkuko mubibona koko ni ihembe ariko ihembe ry'ikimuganga iri ihembe ni ihembe risanzwe ariko ririmo imiti idasanzwe iyo miti ni irimo ni ihe mbo ni imiti nasigiwe burangira amahembe agera kuri atatu bitewe n'ikibazo umuntu afite mfata ihembe rimwe nkurikije uko sogokuru yagiye kuko nabirazwe na sogokuru nkuko nababwiye kare arambwira ati rero igihe kibazo kimeze gutya uzajya ufata ihembe umuti urimo n'uyu uzabikoresha gutya kugira ngo abantu ikibazo cyabo gikemuke. None hari abarimo kugaragara cyangwa se abagiye bagaragara bitirira abaganga cyangwa se abavuzi gakondo ugasanga bavuye abantu muri uko kuvura abantu umuntu amuhaye amafaranga ari hanze cyangwa ari mu gihugu cy'u Rwanda ibyo bintu nibikemuke. Ese wowe bari abantu bakora gutyo bagafata amafaranga y'abantu nibakemura ikibazo naye nibwo buryo ukoramo? Oya birumvikana ibyo ngibyo abo nibo navutangiye nita abapfumu twe turabaganga ariyo mpamvu ngewe ntabwo nakubwira ngo mpa amafaranga ufite ikibazo uyampe none ntigikemuke kuko mwabibonye gasongo mwamenya ni hehe gasongo gasongo yarampamagaye kuri telefone yatubwiye yuko atari ubwa mbere waruje hano ngo wajya guhaza ngo madamu we nawe uhari ngo mukagira ibyo mukora ngo ariko wari usanzwe uhaza nibyo yatubeshye cyane uko yari afite stress z'uko yari afashe umudamu arimo kumuca inyuma ni ukuvuga ngo aha ntabwo nsanzwe mpaza ahubwo njyewe nsanzwe mvura na gasongo kumenya yabimenye kubera abantu navuye arampamagara ambwira ikibazo afite turahura turaganira muha umuti muga ejo bundi warahavuye gasonga yatubwiye ko wahavuye yaraguhamagaye cyane yuko twageze nk'itangazamakuru nka urabona ko hageze duhari wamenye gute ahubwo we ntabwo ushaka kubitwemera ariko mu minsi yashize warahavuye niyo mpamvu wizanye ndabesha no kuvuga ngo kuhamenya rero bura umuntu uba mu Rwanda ntabwo kumenya ahantu ntabwo bisaba ibintu birebire ubu umbwiye uti aha turi ni Rwarutaburo tinsanga yenda kabuye undangira ahantu gusa ngiye mfata ubu twateye imbere mfata moto ntimutarengeza ahangaha ni mu bwo buryo naje gusa ukoresha ikoranabuhanga ryawe cyane rwose so reka tugushimire kandi mukomeze mukora akazi kanyu neza uko byagenze yego twabibonye ako tunagushime naye kuba habaye muganga yenda dusoza watubwira uriya mudamu wari muterereje ibiki kugira ngo bimwe bya byatunya mufata no kuvuga ngo ibintu namuterereje mu kazi ubundi tugira imiti yacu dutanga ubu nkubwiye umuti nakoresheje rero ntago byaba ari byiza ahubwo nawe nugira ikibazo nkacyo uzampamagara nibwo tubona kuganira nkakubwira ibyo nzakoresha inyuma mu baturage harimo kuvuga ngo yes ngira mu mugenzi wanjye icyo kibazo akigusubije inyuma mu baturage haruvuze ngo nafite igitsina gitoya mujya Ngo nabivuze tuvura indwara zose ngafite ikibazo ng'igitsina gitoya ngo kuva yavuka ngo n'umudamu we bari bafitanye abana babiri yaramutaye kubera ko afite igitsina gito ibyo ngibyo byo mujya mubikora mbo nkuko nabivuze n'ubundi ngitangira tuvura indwara zose muzi n'izo mutazi na sida wayivura mbo sida ntago turagira igihe cyo kwivura kuri icyo kibazo cy'uriya mugabo tugana ku musozo ngafite igitsina gitoya ngo kandi byatumye na madamu barabyaranye abana amuta akagenda icyo kibazo mujye mugikemura turagikemura burundu ku buryo noneho agaruka urugo rukongera rugatekana nta kibazo sawa reka tugushimire kandi murakoze mbo umuntu nkeneye rero
ndaza kubaha nimero turaza kuzishyira kuri screen na kibazo nimero yawe ahubwo watubwira iyo nimero yawe iri kuri WhatsApp nuko watubwira ati murana nabantu bo hanze mvura nkoresheje kwana buhanga nabakwandikira kuri WhatsApp bakubona byakunda iyo nimero ba kuri WhatsApp tugira nimbuga tu dukoresha ariko iyo nimero iri kuri WhatsApp nyandike wese ndayibona ubwo iyo umaze kunyandika kuri WhatsApp ushaka ko tuganira kuri email turaganira noneho washaka no kuzindi imbuga nkoranyambaga tukabikora noneho nkuko nababwiye nari mfite akazi ndimo mwanyihanganira ntagasubiramo ariko muganga ibintu bishaka ko uburozi mumpa umwanya mundeke nkomeza akazi kanyu I'm going to go to the house. Mwaza mute